Tsinda polisi mu mukino wo gufungura stade amahoro igitego kimwe ku busa cya Mugisha Gilbert barafinda ni match wabonye ute abatoza bashya wabonye ute n'abakinnyi bashya nka Barcelone ndetse na ba muzungu bakiye babashije kujya mu kibuga muri rusangi equipe yawe yabonye ute ewa na mbere na mbere kamahembe bwire ngo shout out ku bakinnyi ba PFC kandi kipirap nkuko bisanzwe ni insinzi n'umurava ibyo bintu babigaragaje kandi banitwaye neza nanabashimira uyu munsi uko byagaragara ngiye nyikima bakigera mu kibuga nabona gundi turutsinde ibitego bitanu niyo yari expectation yanjye ariko nibyo dukoze ewana ni kabisa ni neza staff ncha uyibonye na staff ncha ifite delegation nziza kandi urabona ko ibyo bategura ni nabyo bakina bisobanuye ko staff ncha courage kandi ewana ibintu ni neza cyane biragaragara kuri umujene uranakurikira turi kumva amazina menshi equipe ya PL iri kugura abantu batangiye kwita ati isoko ryagana uri kumva abakinnyi bari kuza excitement cyangwa se uri kwiyumva gute uri kumva makuru ari kuva mu ikipe yawe kuri uyu mwaka none urabona ko kera kabaye akagozi kacika amatsindwa akagerwamo brother ari kintu cyangwa kukubwira impamvu twahisemo gukinisha abanyamahanga ni ukugira ngo dukore ikintu kimeze nk'igikuta tutava kuri champion tudatsindwa rero nutekereze ngo hari gutekereza ngo arije tuzatsindwa tuzahora dutsinda uko niko kuri ni nayo mpamvu twagwa isoko rero batwitaga n'abatwita twebwe turi ikipe y'u Rwanda kandi niyo club ya mbere mu gihugu ndakwizeza ko reka nguhereze reka nkubwire ngo nko mu myaka 10 uko duhagurutse uyu munsi brother nitwongera tugahura nzakubwira bya bindi nzagusubiramo ko tutazongera gutsindwa uko niko kuri nubona cyo kuza nk'ikipe zazidutsinda gutsindana nayo n'ukunganya naho ubundi twebwe ni ku nsinzi cyo nicyo cyonyere dufite ubu amazina yanjye ni Iraba Rusine Judici ndi umufana wa PL w'imbere cyane ngirango nijwi muraryumva ko ryahindutsemo kubera urukundo nkunda ikipe y'ingabo zacu so umukino w'uyu munsi rero ukuntu nkubonye PL yagaragaje impinduka kuko urebye n'uyu mukinnyi watsinze igitego Gilbert cyangwa se barafinda ari muri bamwe bashyashya bo twashahashye so ni ukuvuga ngo umukino w'uyu munsi rwose wari simusi ikizongerwamo wenda ni warm up urakoze cyane mbere na mbere kuvuga ngo ndaje kuvumba mbere na mbere ndi umunyarwanda kandi nanjye nawe umuntu ugomba kwishimira mu myaka 30 kino gikorwa tugezeho nagomba kuza kuyitaha nkaza amagara n'ikipe yanjye nawe ngomba kwirumarika kuko nayo ni ikipe y'u Rwanda ntabwo rero nibyambuzaga kuba naza kureba nanjye match uko imeze nkareba abo bavandimwe se hariba adversaire bihagaze gute kugira ngo tumenye n'uburyo natwe nimba turi kwitegura championnat isa amakipe tuzakina yo ahagaze ati ese ikipe yacu yo izabihagaze gute tukabireba nta kibazo ni ba adversaire bombi wabonye gute by'umwihari kuduhereye kuri mukeba ba PL ukuntu ari kuvugwa ku isoko ry'ubu ngubu abanyagana benshi ni nako ibintu byatangiye kugenda bayita cyane ni ikipe yo wabonye gute ku batoza bashya ni ukuvuga ngo uko bimeze mbere na mbere ya PL ni champion w'uyu mwaka ni ikipe ihagaze neza nabibonye urabona ko muri atake bameze neza muri defense n'uriya muzamu wabo natwe ubushize yaratugoye wabo yigeze kubona igitego bamuteye yarazamuka arafata arongera amanuka ya natwe yabidukoze muri championnat ishize ubwo rero urumva ni ikipe urumva yatangiye systeme yo kuzana abanyamahanga mu by'ukuri igomba kuzana abanyamahanga bafatika kugira ngo ndetse niyo championnat yacu ikomere kuko nimba umunyamahanga yaje agakina birasaba ko n'umunyarwanda nawe ashyiramo ingufu kugira ngo bakompete bityo umupira ukazongera kuzamuka ngo twahoze muri za 2004 umupira ugahinda uzamuka gutyo nk'uko muzehe yabitubwiye wumva siko nawe yabitubwiye ati nta kintu cyo kwitwaza bikorwa remezo amakipe rero nawe nahaye yo gushyiramo ingufu bakazana abakinnyi bafatika bafite ingufu hanyuma wenda dusoreje kuri reyo yawe yo ni ekipe uri kubona gute iri kwitwara ku isoko baombarenga ba sefu ufite icyizere kingana gute kuko uyu mwaka imyaka ishobora kurenga 5 kagumya kwiyongera ugitegereje igikombe cyangwa se uyu mwaka birahagije ntago navuga ko bihagije cyane yego rimo kwiyubaka ko yarazanye umbarenga ni byiza nawe tuzareba wenda
none tugera igihe cyo gukina tuzareba koko ko afite ingufu nk'izo twamubonana gakiri muri APR ntago navuga ngo yenda baduhaye umuntu wabaye flop oya yari afite ingufu nawe kandi murabizi kwa kina neza no mu ikipe y'ugakina neza ku ruhande rwa Rayon Sports rero naho nahayo kongeramo ingufu nkuko yazanye Ombarenga bakongera bakazana n'abakinnyi bakomeye urumva Ombarenga ari muri defense ariko dukeneye n'abantu batsinda ibitego nkuko twari dufite ba Ojera nkuko twari dufite ba Ruvumbu tukongera tukaba icyo ngiye nabasaba nuko badushakira umwataka utyaye wenda niyo defense kabira komeye tugashaka n'umwataka n'abawinga deni tukazahangana n'aya makipe kuko naba nubwo wabibonye ntago wenda ari abantu bari ku rwego rwo hejuru cyane ku buryo baturenze warabibonye no mu mukino twakinnye ejo bundi tuza hano kureba stade uko bimeze wabonyaga ko twe twakinnye nubwo wenda akwizera ko abakinnyi bamwe bari barimo haziyongeramo abandi twongera ingufu uko bimeze ngiye ndumva nta bintu birenze cyane reka turebe uburyo bari gukora recruitment nabo na abantu bakuru babizi ko Rayon Sports nayo ni ikipe ikunda gukompeta ntago numva ko bazadusonde kuko byagenda kose